Ese rorike niki nkuko tubizi kandi tubyemera umuntu yaremwe mu ishusho ry'Imana muri buri muntu harimo ubutatu butagatifu nibyo twumva mu gitabo cy'intangiriro aho Imana ivuga iti reka tureme umuntu mu ishusho yacu umuntu asa usa natwe ibyo rero biratwereka ko umubiri w'umuntu ufite agaciro kadasanzwe niyo mpamvu na Yesu ubwe atubwira mu ivanjiri ati ubwami bw'Imana buri muri mwe Pawulo mutagatifu nawe akongera akatwibutsa ko turi ingoro y'Imana ingoro ya Roho Mutagatifu ibyo byose rero biratwereka ka gaciro gakomeye umuntu afite kandi ko umuntu agomba kubakwa kuko Imana niyo yadusangije kamere yayo ikindi nuko Imana yahaye muntu itegeko ryo kumera nkayo dufite itegeko ryo kumera nk'Imana nibyo twumva Yesu atubwira ati mwebwe rero mube batagatifu nkuko so mu ijuru ari umutagatifu ibyo tubisoma mu ivanjiri ya Matayo umutwe wa gatanu ku murongo wa 48 ikintu rero gituma umuntu asa n'Imana nta kindi nuko aba ari kumwe n'Imana mu bumwe n'Imana urukundo yo umuntu aretse Imana ikamukunda urukundo ruramuhindura akamera nk'Imana akaguma muri we hakagumamo ya shusho y'Imana niyo yaba yarapfuye nicyo gituma iyo umuntu wacu apfuye naho hari ahandi bafite indi mico bageraho bakabatwika ariko ababanje kumukorera ibintu byo kumwubaha bwo kumuha agaciro kwebwe rero hano iwacu ku buryo bw'umwihariko kubaha vandimwe kubaha umubyeyi wacu witabye Imana tukagira igihe cyo kujya kumva tukahakora isuku tukahashyira indabo tukahavugira amasengesho ibyo nta bindi bituma tubikora nuko twemera ko iyo dupfuye tutaba tuzimya hari umubano wacu tukiriho n'abacu bapfuye mu gitambo cy'Ukaristiya muzajye mukurikira neza dusabira turisabira twebwe turi gutura igitambo cy'Ukaristiya tugasabira abacu bapfuye bashobora kuba bakiri muri purigatori ndetse tukanasabira cyangwa tugasaba abarangije kugera mu ikuzo ry'Imana ngo natwe badusabire tuzasangire nabo ibyiza by'ijuru tugendeye no ku buzima bwacu bwa buri munsi turabona ko kuva kera abantu bari bafite uko bubaha abantu bitabye Imana nuko muri bo bemeraga ko hari ikintu gishoboka ariko abakurambere bacu babikoraga iyo baterekeraga nuko baba bafite ubwoba kuko bari kuvuga ko babazimu baza kubatera upfuye kuri we yabaga muzimu ni ukumuha rero ibintu kugira ngo atazaza kubatera akababuza kwebwe iyo dusaba ngo umutagatifu adusabire ntabwo tuba tubitewe n'ubwoba ahubwo tuba tuzi ko ari mu ikuzo ry'Imana nshaka mbere yuko tujya
mwijambo ry'Imana mbabwire ubwoko bwa Rorike ibisigi bitagatifu. Rorike riva ku ijambo ry'Ikilatini Rorikia bivuga ibyasigaye. Ariko tukabikoresha cyane cyane ku muntu wagizwe umutagatifu. Hari ubwoko bwa Rorike bwinshi. Rorike y'umutagatifu ntabwo bivuga gusa ibisigazwa bye. Iyo tuvuze ibisigazwa bye, tuvuze ibice by'umubiri baba barabonye bitabuze. Kenshi usanga ari uruhanga, amagufa ye, ingingo z'umubiri, imisatsi n'ibindi. Ariko hari n'ibindi umuntu wagizwe umutagatifu yakoresheje. Ibyo bice by'umubiri we ni igice cya mbere cya Rorike, n'icyiciro cya mbere cya Rorike. Ikindi cyiciro cya kabiri cya Rorike ni ibintu byamukozeho. Ibyo turashobora kubona ari imyambaro yambaye nk'uwihaye Imana. Tereza w'umwana wa Yezu arafite imyambaro ye nk'uwihaye Imana yambaye. Iyo akenshi, ntabwo ari akenshi, iyo uwihaye Imana apfuye ntabwo ibintu bye duhita tubitwika, turabibika. Hano iwacu niba mwarakurikiye neza, hari ikintu baherutse gukora ubwo twibukaga yubire y'imyaka 100 y'ubusaseridoti hano muri diyoseze ya Kigali. Hari aritari bagiye gufata ahantu umweranda Papa Yohani Paulo wa kabiri yasomeye misa. Mwarabibonye? Hari abagiyeyo? Iyo aritari bayizana hehe? Murevishe. Nuko yari aza mu Rwanda yahasomeye misa. Hari n'intebe yicaye mu cyo gihe, iyo nayo barayizanyira biyitse. Hari ya murevishe. Kuko ni ikimenyetso umuntu wabaye umutagatifu yakoresheje. Ibyo mbivuze kugira ngo turebe ko atari ibintu biri kure yacu na hano iwacu. Aha rero ngira ngo ngendere kuri icyo mite mbereke ukuntu ibyo bikoresho umuntu mutagatifu yakoresheje bifite imbaraga nyinshi. Duhereye ku ijambo ry'Imana, reka tubanze dusome mu gitabo cy'Ibyakozwe n'Intumwa mu mutwe wa 19 kuva ku murongo wa 11. Imana yakoreshaga Pawulo ibitangaza bidasanzwe kugeza ubwo bafataga ibitambaro cyangwa imyenda yakoze ku mubiri we bakabikoza ku barwayi bagakira indwara zabo na zarahombi zikabavamo. Mushwari mu Gifaransa niko bavuga, mushwari Pawulo yakoresheje cyangwa imyenda yakoze ku mubiri we bakabikoza ku barwayi bagakira indwara zabo na za roho mbi zikabavamo. Hari Abayahudi bamwe basezeraga ibihugu birukana roho mbi mu bantu, nabo bagerageza kuzirukana bitwaje izina rya Nyagasani Yezu bavuga bati ndabirukanye mu izina rya Yezu uwo Pawulo yamamaza. Abakoraga ibyo ni abahungu barindwi b'Umuyahudi witwaga Seba, akaba umuherezabitambo mukuru. Nyamara roho mbi irabasubiza iti Yezu ndamuzi na Pawulo nkamumenya, ariko se mwe muri bande?
nidushaka duhagari tugarukira icyo ni kimwe mu bintu bitwereka ko ikintu cyakoze ku muntu mutagatifu gifite ububasha bukomeye ntabwo rero ari byo kiriziya yitekerereje umuntu uzababwira ngo ese ibyo bintu mugenda mukoraho bivuga iki keretse niba mutemera ko umuntu ashobora kuba umutagatifu kiriziya kwizwe mwemera ko umuntu ashobora kuba umutagatifu ibintu rero yakozeho nabyo bifite ingufu zidasanzwe reka nongere mbasomere mu ijambo ry'Imana ko nicyo kintu akenshi bakunze kubahendesha mujye musoma ijambo ry'Imana muzayemone ibisubizo mubwira abantu bababwira ko ibyo mukora bidahuye n'ibyo Yesu atubwira mu ijambo ry'Imana mu gitabo cya mbere cy'abami mu mutwe ku mutwe wa 13 kuva ku murongo wa 20 naho tubona kuntu ibintu umuntu mutagatifu akora ibitangaza na magufa y'umuhanuzi yatumye umuntu azuba bakiri ku meza ni urupfu rw'umuntu w'Imana bakiri ku meza ijambo ry'Uhoraho rigera ku muhanuzi wari wagaruye wa muntu w'Imana umusaza w'umuhanuzi atera hejuru abwira umuntu w'Imana wari wavuye muri Yuda ati Uhoraho aravuze ngo kubera ko wasuzuguye ijambo ry'Uhoraho Imana yawe kubera ko wasubiye inyuma ukarya umugati kandi ukanywera amazi ahantu hari nari nakubujije ngira nti ntuzaharira umugati kandi ntuzahanywera amazi umurambo wawe ntuzagera mu mva y'abasokuruza nuko umuntu w'Imana amaze kurya umugati no kunywa amazi wa musaza w'umuhanuzi wari wamugaruye amutegurira icyicaro ku ndogobe aragenda ahura n'intare mu nzira iramwica umurambo we ugumaho mu nzira indogobe iwuhagaze iruhande ku rundi ruhande hahagaze intare abagenzi bahanyuze babonye iyo ntumbi irambaraye mu nzira intare ihagaze iruhande rwabo baza kubibwira abo mu mujyi wari utuwemo na wa musaza w'umuhanuzi uwo muhanuzi wamugaruriye mu nzira abyumvise aravuga ati ni wa muntu w'Imana wa wundi utarumviye ijambo ry'Uhoraho none Uhoraho yamugabije intare iramutanyagura iramwica nk'uko Uhoraho yari yabimbwiye abwira abahungu be ati nimuntegurire icyicaro ku ndogobe bambika indogobe aragenda asanga intumbi irambaraye mu nzira indogobe n'intare bihagaze iruhande rwayo intare yariye iyo ntumbi kandi ntacyo yari yatwaye indogobe umuhanuzi aterura umurambo w'umuntu w'Imana awushyira ku ndogobe awusubirana iwe umuhanuzi w'umusaza asubira mu mujyi we arira umuntu w'Imana hanyuma ashyingura uwo murambo mu mva ye yicukuriye baririra umuntu w'Imana bagira bati ni ishyano muvandimwe uyu muntu twumvishije batubwira muri iki gitabo cy'abami ntabwo nakomeje gusoma ngo twumve igitekerezo ariko nuko yasuzuguye akora ibintu bitari byo Imana iramuhana ariko kandi yari yagiriwe igitangaza hakoreshejwe amavuta amagufa y'umuhanuzi Elize ikindi gitangaza nacyo tubona ni gitangaza Elize yakoze akoresheje igishura cy'umuhanuzi Eliya akambuka inyanja icyo gishura nacyo kikatwereka ububasha ikintu umuntu mutagatifu yakozeho gishobora gukora
narimo mbabwira uko ibintu bitagatifu bidufasha mu buzima bwacu nkabereka ko duhereye no ku ijambo ry'Imana ibyo tubibona irindi jambo ry'Imana ridufasha kubona icyo ibintu bitagatifu bidufasha ni wa mugore wibwiraga niyo nakora kugishura cya Yesu ndaki murazi uko byamugendekeye nayo yaragiye akora kugishura cya Yesu gusa arakira ntabwo yakoze kuri Yesu ntabwo yahuye kuri Yesu ibyo byose bikatwereka ko Imana ikoresha imenyetso bigaragara kugira ngo itugeze ku kintu tutabona tutabonesha amaso yacu kuzana rero cyangwa kugendana naro rikeze umutagatifu navuga ko ari urugendo rutandukanye n'uko dukora mu bisanzwe mu buzima bwacu nuko kenshi iyo uko dukora ingendo nyobokamana tukagikibeho tukagiye Yerusalemu n'ahandi hose Tereza w'umwana Yesu yakoze urugendo noneho adusanga iwacu icyo aje kutwigisha nta kindi n'urukundo icyo aje kudutoza no gukunda Imana ntabwo kureba cyangwa gusenga imbere ya Rorike bivuga ko turi gusenga Rorike ahubwo ni ikimenyetso kitugaragariza rwa rukundo rw'Imana itaboneka ntabwo dusenga Rorike sibyo nuko tudasenga Bikira Mariya ntabwo mubizi cyo murabizi ntabwo dusenga Bikira Mariya turamwiyambaza n'umutagatifu turamwiyambaza akadusabira navuga mutese kuki tudahita tugera kuri Yesu Imana yo ubwayo niyo yashatse ko haba abantu badufasha tugiye mu isezerano rya kera turabona ukuntu Musa yari hagati y'Abayisiraheli n'Imana akabafasha turongera tukabona Yesu ubwo yarasubiye mu ijuru yahaye ububasha intumwa mugende mubatize mubakize ibyaha byose abo muzakize ibyaha bazaba babikishije abo mutazabikiza nabo bazabigumana ese kuki atabwiye abantu muramenye rero mujye muza mumbwire ibyanyu ntabwo yabikoze ari gukina ahubwo nuko azi ko muntu akeneye iyo nzira kugira ngo agume mu rukundo rw'Imana icyo nshaka kurangirizaho nuko tugomba kwitonda iyo duha agaciro Rorike ntitugwe muri wa mutego wo kuzifata nk'igiheko igiheko murazi icyo ari cyo impigi ntitwifate nk'impigi twifate nk'impigi ngo twumve ko ari ikintu turakoraho tugahita ibintu byinshi bigahita bihinduka ahubwo Tereza w'umwana Yesu turi kumwe ibisigazwa by'umutagatifu bitwanduza ubutagatifu natwe kandi ubutagatifu buraharanirwa mu yandi magambo ni uko tuba twemeje natwe kurwana urugamba rwo kugira ngo turusheho gusa na Yesu Tereza rero w'umwana Yesu nta kindi atwigisha atari ugukunda Imana ni nacyo yavuze ati ubuzima bwanjye icyo nshaka gukora Yesu ni ukugukunda no kugukundisha abandi iryo ni n'ubutumwa bwa mbere ikindi nuko Tereza w'umwana Yesu yavuze ati nshaka gukwira isi yose mpashinga umusaraba wawe kandi murazi umusaraba icyari cyo ntabwo rero Yesu aduha amaroza gusa ameze kuriya ahubwo yahageze ntabwo abura no kudukorera umusaraba ariko tukawutwarana ibyishimo ikindi cya gatatu
nuko Teresa umwana Yesu afite ubutumwa bwo guhoza Yesu. Natwe rero iyo tumukozeho tubona ubwo butumwa bwo kugira ngo duhoze Yesu.